Ibihe byiza cyane kuri wowe mukunzi wa Kigali Tube, nawe udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi n'iby'agaciro. Komeza uzajye dukurikirana, natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza amakuru y'imyidagaduro azajya bagezweho, haba amakuru yo mu Rwanda, muri Afrika ndetse no ku isi hose. Icyo usabwa ni kimwe gusa, no gukora subscribe kuri Kigali Tube, hanyuma ugakanda n'akazogera kugira ngo hatazagira inkuru n'imwe izajya igucika. Amazina yanjye nitwa Ikuyishimwe Emmanuel, yitwa Uwihoreye Jean Bosco cyangwa se Mustafa cyangwa se Ndimbati. Benshi tumuzi ku izina rya Ndimbati kubera ko niryo yakoresheje muri filime zigiye zitandukanye, by'umwihariko yamenyekanye cyane nka Papa Sava. Ndimbati rero n'umwe mu bakinnyi ba filime bakomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Ngira ngo ikirego cye benshi baragikurikiranye, benshi murakizi, kimaze igihe kirekire mu itangazamakuru, ku mbuga nkoranyambaga, kuri Twitter, Instagram, ahantu hose havugwa ibintu bya Ndimbati, ndetse arashinjwa gusindisha ndetse no gusambanya umwana cyangwa se umuntu utujuje imyaka y'ubukure. Aho rero ikirego cye kigeze nuko ku munsi w'ejo Ndimbati yitabye urukiko rwisumbuyeho rwa Nyarugenge kugira ngo yongere kujurira. Ese yajuririye iki? Ribuze kubigarukaho byose, tugiye kurebera hamwe uko ibintu bya Ndimbati bimeze ndetse naho bigeze aka kanya, n'amakuru mashya atugezeho niyo natwe tugiye kukugezaho. Hanyuma ariko mbere gukomeza n'inkuru yanjye, reka mbanze nkubwire company yitwa Maritime International. Ni company ushobora gukenera services zayo kubera ko bafite services nyinshi cyane. Ushobora gukenera isaha n'isaha, bagufasha kohereza ibintu hanze y'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se kubitumiza imahanga. No kuvuga abantu bafite inganda, abacuruzi bashaka kohereza ibintu hanze y'igihugu cy'u Rwanda, cyangwa se abacuruzi bashaka gutumiza ibicuruzwa byabo imahanga bikabageraho mu Rwanda mu minsi mike kandi ku biciro biri hasi cyane, cyangwa se abashaka kwimuka bava mu Rwanda bajya imahanga bagatwara ibikoresho byabo, abashaka kwimuka bari imbere mu gihugu, abashaka ababafasha kudeduana ibicuruzwa byabo kuri za gasutamo. Maritime iri hano ku bwanyu. Uramutse ushaka gukorana nabo, wabahamagara cyangwa se ukabandikira kuri 0788335577 cyangwa se ukabagana aho bakorera mu mujyi wa Kigali hafi ya Convention Center ahazwi nko kwa Police Deni, ku nyubako ikoreramo Star Times. Aho ngaho niho bakorera, bundi bakaguhereza na service nziza cyane. Ari nako dukomeza n'inkuru yacu. Yitwa Uwihoreye Jean Bosco cyangwa se Ndimbati, ku munsi w'ejo yongeye kwitaba urukiko. Uwihoreye Jean Bosco benshi bamenye nka Ndimbati kuri wa 25 Mata 2022 yitabye urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge aburana ubujurire kwifungwa ndetse n'ifungurwa ku byaha akurikiranyweho byo gusindisha umwana ndetse akanamusambanya. N'umwana utagejeje imyaka 18 cyangwa se imyaka y'ubukure yemewe n'amategeko y'u Rwanda. Uwo na wundi yitwa Kabayizi Fridausi, akaba ari umugore w'abana babiri yabyaye impanga z'abakobwa. Niwe rero wareze Ndimbati kuba yaramusambanyije atagejeje imyaka y'ubukure. Icyo kirego kirero nicyo kiri gukurikiranwa. Ubushinjacyaha bwongeye kugaragaza ko bukurikiranyeho Ndimbati icyaha cyo gusindisha umwana utarageza imyaka y'ubukure yarangiza akamusambanya. Ubushinjacyaha buvuga ko uyu mwana yasambanyijwe mu ijoro ryo kuwa 24 rishyira kuwa 25 Ukuboza 2019 nyuma yo gusindishwa na Ndimbati wamuhaye inzoga izwi nk'amarura, ndetse nk'uko Kabayizi Fridausi yabisobanuye kenshi, yavuze ko Ndimbati yamuhaye inzoga yitwa amarura akamubeshya ko ari amata arimo creme ndetse na shokora. Ikindi umushinjacyaha yagaragaje nk'ikimenyetso gikomeye ni ifishi y'inkingo uyu mukobwa yafashe akiri umwana, zigaragaza ko yavutse ku itariki 7 Kamena 2002, bityo ko igihe bahuriye yari atarageza imyaka y'ubukure. Uwihoreye Jean Bosco cyangwa se Ndimbati wamenyekanye muri sinema nyarwanda yagaragarije urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ko atanyuzwe n'ibyemezo by'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwanzuye kumufunga iminsi 30 y'agateganyo mu gihe iperereza rigikomeje. Ngira ngo murabizi mwese ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatatu nibwo Ndimbati yakatiwe cyangwa se yasabiwe iminsi 30 y'igifungo, akaba ari iminsi 30 y'agateganyo nyine, ndetse iyo minsi yose ayimaze muri gereza ya Mageragere. Ku munsi w'ejo rero yari yagarutse imbere y'urukiko cyangwa se y'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kugira ngo ajurire, ndetse yanagaragaje ko atanyuzwe no kuba urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwaramukatiye cyangwa se rwaramusabiye gufungwa iminsi 30 y'agateganyo.
Ndimbati yongeye kugaragaza ko ibyamubayeho ari akagambane. Ndimbati kandi yagaragaje ko atigeze yihakana abana be kuva umugore abatwite kugeza bavutse. Yerekanye ko n'igihe yafatwaga yari amaze igihe abarereriwe mu rugo. Ndimbati yongeyeho ko ubwo uyu mukobwa yari atwite yifuje gukuramo inda arabyanga ndetse amwizeza kumufasha. Uwihoreye Jean Bosco cyangwa se Ndimbati, uyu mugabo wamenyekanye muri sinema nyarwanda, yavuze ko ibyamubaye hari akagambane. Agaragariza urukiko ukuntu umukobwa yabanje kumusaba miliyoni 5 kumukodeshereza inzu y'ibihumbi 300 ndetse no kumushakira umukozi wize kwita ku bana. Ibyo kandi Ndimbati yagaragarije urukiko ko atari kubishobora ndetse anabimenyesha umubyeyi w'umwana. Ikindi kandi Ndimbati avuga ko atumva ukuntu icyitwa ifishi ishingirwaho n'ubushinjacyaha bakavuga ko ari igaragaza igihe uyu mukobwa yavukiye kandi iriho intara, akarere, umurenge n'akagari, nyamara mu mwaka wa 2002 kubera ko nicyo gihe ifishi igaragaza Kabayizi Fridausi yavukiye, icyo gihe ntabwo habagaho ibintu by'akarere, ibintu by'intara, ibintu by'umurenge, ibyo ntabwo byabagaho icyo gihe. Ikindi kandi Ndimbati yagaragarije urukiko nuko ifishi yo kwa muganga igaragaza ko ubwo uyu mukobwa yari amaze kubyara abana be yabandikishije ku wundi mugabo witwa Kwizera Jean Claude. Ndimbati kandi yanagaragaje ko ifishi yo kwa muganga uyu mukobwa yakoresheje amaze kubyara amazina y'abana ariho atandukanye nayo yatanze ubwo yatangaga ikirego. Nubwo yemeye gufasha aba bana, Ndimbati yabwiye urukiko ko akimara kubona iyi fishi yo kwa muganga yatangiye kwibaza ikihishe inyuma y'ibi ngibi byose. We n'abamwunganira bongeye kugaragariza urukiko ko nta kintu na kimwe kigaragaza itariki nyayo uyu mukobwa yavukiye, kuko n'iwabo mu murenge avukamo ntabwo bazi neza itariki yavukiyeho. Bivuze ko icyangombwa cyari guca izi maka ari icyitwa acte de naissance itangwa n'inzego zibifitiye ububasha, bityo ahamya ko kuba idahari ari ikimenyetso cy'uko iby'ubushinjacyaha buvuga atari byo. Bagaragaje kandi ko bafite icyemezo cy'amavuko kigaragaza ko abana bavutse ku itariki ya 3 Nzeri 2020. Bereka urukiko ko bagenekereje amatariki Ndimbati yavuze ko baryamaniyeho ariyo ya nyayo kuruta ayo umukobwa yavuze. Ndimbati avuga ko yaryamanye n'uyu mukobwa ku itariki ya 2 Mutarama 2020 mu gihe ubushinjacyaha bwo buvuga ko baryamanye ku itariki ya 24 ishyira 25 Ukuboza 2019. Ikindi Ndimbati n'abamwunganira bagaragarije urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge nuko urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwirengagije abari bemeye kumwishingira. Hanyuma icyemezo cy'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kizasomwa ku itariki 28 ukwezi kwa 4 2022, no kuvuga ku munsi wo kuwa 4. Benshi bati Ndimbati ashobora gufungurwa kuwa 4 cyangwa se akabarekuwe. Abandi bati Ndimbati n'ubundi ibingibi yireguye n'ubundi nibyo yari yavuze na mbere. Ese ukuri kw'ibi bintu nukuhe? Gusa hari ingingo zisa naho zirengera Ndimbati. Abana bavutse ku itariki 3 ukwezi kwa 9 2020, kandi Ndimbati avuga ko yaryamanye cyangwa se yakoze imibonano mpuzabitsina na Kabayizi Fridausi ku itariki 2 ukwezi kwa 1 2020. No kuvuga ko uhereye icyo gihe Ndimbati avuga kugeza ku itariki 3 ukwezi kwa 9 2020 haba hashize amezi 9, kandi amezi 9 niyo umubyeyi amara twite kugira ngo abyare. Ibyo ngibyo bikaba byumvikana kuruta ibyo Fridausi cyangwa se n'ubushinjacyaha buvuga ko Ndimbati yaba yarahuye cyangwa se yarabonanye na Kabayizi Fridausi ku itariki 24 ishyira ku itariki 25 Ukuboza cyangwa se mu kwa 12 kwa 2019. Iyo ubaza icyo gihe guhera icyo gihe kugeza ku itariki 3 abana bavukiye, usanga harimo igihe kirenze amezi 9. Ibya Ndimbati aho ngaho ukaba bumva ko bishoboka. Ikindi nuko icyangombwa kizagaragaza cyangwa se kigomba kugaragaza igihe Kabayizi Fridausi yavukiye koko cyitwa acte de naissance, kandi ntabwo ihari.
icyo ni icyangombwa gitangwa n'ibitaro cyangwa se n'abaganga bitaye ku mubyeyi abyara, noneho ayo makuru bakayohereza ku murenge. Aho ngaho rero ku murenge niho umuntu akura acte de naissance, nicyo cyangombwa kigaragaza igihe cya nyacyo umuntu yavukiye. Gusa ibihari cyangwa se ibyo ubushinjacyaha buvuga ko bwakoresheje ariyo ifishi ndetse n'igitabo cyakuwemo ayo makuru ari ku ifishi, nabyo bishobora kwifashishwa n'ubushinjacyaha, ariko ntabwo aricyo cyangombwa cya nyacyo kigaragaza igihe umuntu yavukiye. No kuvuga ko bakeneye acte de naissance kugira ngo bahamye neza igihe Kabahizi Fridawusi yavukiye. Nubwo ababyeyi be batangaje ko Kabahizi Fridawusi yavukiye mu rugo, ubwo ngubwo biragoye cyangwa se bita bigaragaza ko bigoye cyane kubona icyangombwa cya acte de naissance. Ni amakuru akomeje kuzamuka n'ubundi, ni ikirego cya Ndimbati gikomeje. Iminsi 30 ayimaze muri gereza. Murabizi yarafungiye muri gereza ya Mageragere, naho yatawe muri yombi ku itariki 14 ukwezi kwa gatatu 2022. Urumva ko Ndimbati amaze igihe kirekire akurikiranwa. Reka dutegereze turebe icyemezo cy'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kizajya hanze ku itariki ya 28 ukwezi kwa 4 2022. Ni ku munsi wo kuwa 4 nibwo tuzamenya byose. Gusa ngo birashoboka ko Ndimbati yarekurwa cyangwa se agakurikiranwa ari hanze. Reka dutegereze turebe. Anako ngushimira cyane, nkomeza no kukubwira company yitwa Lines International. Ni company yagufasha kohereza ibintu hanze y'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se kubitumiza imahanga bikakugeraho mu minsi mike kandi ku giciro kiri hasi cyane. Bashobora kandi no kugufasha kwimuka uva mu Rwanda ujya imahanga. Bashobora kandi no kugufasha kudedwana ibicuruzwa byawe kuri za gasutamo, ndetse banagufasha kwimuka uri imbere mu gihugu. Bagane rero cyangwa se ubahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788305557, ubundi ibintu byose bikomeze kugenda neza cyane. Komeza kugira ibihe byiza, Imana ikomeze kubana nawe cyane.